mwakoze cyane twongere dukomere Imana amashyi. Ahantu hari network hari ikintu rwose ari abarimo gusirimba ari abicaye umuntu wese yagezweho. Mureke twongere dukomere Imana amashyi. Kamanze nshimira Imana tugiriye neza yaduhaye igicaniro cyiza cy'uyu munsi wo kuwa kabiri kugira ngo bitubere byiza. Ijambo muri Yesaya rivuga ngo Imana yaturemeye umunsi kugira ngo tuwishimiremo. Nukuri turashimira Imana kubw'uyu munsi mwiza Imana tugeneye umugisha kugira ngo tube muri ibi bihe byiza. Imana ihimbazwe. Twongeye gushimira ubuyobozi bw'itorero, tuzabivuga inshuro nyinshi, inshuro zose duhagaze hano n'igihe tudahagaze hano. Hari igihe biba ari ngombwa ko mu by'ukuri tubashimira. Yego uriya Imana iguha ikintu abandi bazakenera. Aha hantu Imana yarabahaye ibagira abajira, ariko aha hantu hakenerwa n'abantu benshi. Hari umuntu Imana iziha igaha umuntu ikintu abandi bantu bose bakeneye, noneho ba bantu bakaza bakeneye cya kintu. Wa muntu yagihaye ntagire ubwenge bwo kumenya kukimanaginga, ntagire ubwenge bwo kumenya kugiha abandi bantu ngo abantu bose bagerweho na wa mugisha. Ufite n'icyo kibazo tugira ikibazo cyo guhabwa, ariko icyo duhawe akaba ari ikintu cya rusange cy'abantu benshi. Noneho cya kintu uhawe abantu bose bakaza bagikeneye, noneho wabona abantu bose bakujeho ukagira ngo wowe wabaye igitangaza. Niko ubundi ibintu biza bigenda. Turuzi nk'uku kwa Beya, iyi ni impano wonshira kuri senta mwese mwosohoka. Iki kintu Imana yamuhaye si ikiwe nkawe. Urabona urutoki rwe ingene bigenze, abicaye n'abagize gute, umuntu wese yogera muri sare akumva ingene ibi bintu bimeze. Ni ikintu Imana yatanze, noneho ariko kitari icye nkawe, ariko kizamuviramo umugisha. Noneho rero ahantu hari ubwenge ni ukumenya kutumva ko wabaye igitangaza kubera ko icyo kintu si icyawe nkawe, ni icyawe ni icy'Imana. Imana yaguhaye ariko kiza cy'abantu benshi. Noneho ubwenge bwo kumenya kugiha aba bantu, tiwigire igitangaza, tiwigire dendo. Murabona dendo igibona abantu uzamubone igenda ipanuke se dendo watuje. Dendo ihuye n'abantu ibihinduye ukamubona igenda. Abantu batazi kumanaginga ikintu cyitwa impano, kandi impano si yawe wenyine, ni ikintu Imana yaguhaye yagushizemo kizakenera abantu benshi. Aho uzagera hose abantu Imana yakiguhaye kugira ngo kigaburire abantu benshi. Ubwenge rero ni ukumenya kugira ngo si icyawe ahubwo ni icyawe n'abandi. Imana ihimbazwe. Nicyo gituma bayobozi mbashimira ahantu sahanyu nk'amwe naho Imana yabahaye. Turabashimiye uburyo mwaretse murakingura imiryango, abantu bose baraza bakira icyo Imana yashyize kuri uyu musozi. Dukomere Imana amashyi. Mwakoze cyane, tuzakomeza tubashimira. Ndashimira ubuyobozi bwa kabiri
abana bacu mu by'ukuri abanaziri ndabashimira cyane. Ahantu ni heza, ibintu ni byiza, abantu bangana gutya ni beza kuri uyu munsi. Ndabashimira rwose ko mutagenda mucika intege, ahubwo biragaragara ko ibintu bimeze neza. Mwakoze cyane. Ndongera nakire abashitsi bacu bavuye, ndakira Beya kubw'umwihariko uvuye muri Kenya, inshuti yanje yigeze gucuranga, ndabyibuka turi ndi kwa Bishop Byicaza ajya Kasarani niyakorera Kasarani. Noneho numva buriya ibyishimo ni ubusinzi, nama mvuga ikintu kiri aho cyoshoboka nk'uko kitoshoboka. Nama mvuga ati kugira ngo nihuze na Beya Burundi iteka ryose, ko numva ko mfite abana b'abakobwa n'abahungu, nawe afite ufite umukobwa wafite, noneho tuzoshingirane. Kera nama ntanga umugeni mu rugo rwa nama ntanga umugeni mu rugo rwa Beya, naratashe ariko se ibyo abakobwa b'uyu munsi kwaza kuguha itangazo uko bigenze gute? Ariko ni uburyo bwo kwishimira cyane impano Imana yamuhaye. Turakwakiriye muvandimwe cyane, Imana iguhe umugisha, hamwe na pilote noneho yaratinze. Pilote niwe wa mbere, pilote na Nzabakisa nibo bantu uhagaze ubona muri korona dukingiranye ukamubona baraje. Dukingiranye kabisa, ukabona pilote umunsi twakinguye ukabona pilote araje. Bya bitaramo ahantu hambere bafunguye igitaramo gifunguye gifite imbaraga ni kwa Bishop Alfred Betami 19. Iwe yamavuga ati mwebwe kiri muza muguruka muze twebwe dufungiranye, ukamugira gutyo ukabona pilote yahageze. Nazabaki yewe mwebwe imipaka yose irafunze, ibibuga by'indege zibirafunze, kiliziya zirafunze, uzaho kiliziya bazozifungira. Igitangaza. Ariko turashimira abakozi b'Imana, turabakunda cyane, turabakiriye, inshuti nziza dukundana. Imana ibaho umugisha rwose, turabakiriye kandi turabishimiye. Timu yavuye muri Kenya, mumbabarire muhaguruke. Turabakiriye kabisa. Bariya n'abandi ndaza kubakira nyuma y'abayobozi. Ndabakiriye rwose, Imana ibaho umugisha. Hajya uriya so mwana ucuranga cyangwa uzuririmba? Acuranga. Imana ibaho umugisha. Rero turabakiriye, timu bahageze mu kanya. Imana ibagirire neza, mwakoze cyane. Twakiriye abavandimwe nabo, ni timu nayo yo muri Kenya, nayo nihaguruke, ariko bamwe asigaye baba hano Kanyambo. Ese waje wa Kanyambo asigaye aba hano, ariko singene yatuje cyane. Kanyambo ari mu bantu bakwiye kuzoza baza bagacomeka ibyuma hari. None sinzi. Muhaguruke bene wacu bavuye muri Kenya, twongere tubakire ibyishimo byinshi. Revera turakwakiriye inshuti yanje, Imana iguhe umugisha. Kamusore mukozi w'Imana turabakiriye. Kanyambo asigaye atuye hano, Imana ibahe umugisha. Sakindi asigaye umuturage wa hano, turabakiriye cyane. Ni bariya bose ni inshuti zanje, ariko Kanyambo sindaje kumugurira ikawa. Kamusore kandi zankunda nkungurira abashitsi kawa nziza, cyangwa bibaje kotsa inkoko barye. Iyo ufashe abasitsi neza bari umugisha. Yeme twongere tubakomera amashyi kozi b'Imana.
noneho ngiye kubabwira ko ndabona Pastor Ndamayize yigeze kuvuga ngo ko ndabona uduhanga twanyu nkabona tumeze neza, ko ndabona uduhanga twanyu nkabona tumeze neza. Ndagerageza mvuge umwanya mugufi hanyuma mbatangarize ko dutanga ifaranga. Gumisha ahandi wari uri papa, urampinduriye, uzamuye mikoro cyane. Gumisha ahandi garura ahandi yariri, uramenya yarire genda ushigure nyabona. Hanyuma ndabamenyesha ko utanga ifaranga. Dufite abashitsi bavuye i Burundi, kandi muzi ko kuva i Burundi muri iki gihe bigoye, basigaye banyura za Tanzania bakagenda. Yusufu n'umuvandimwe harya yitwa nde, Mugisha, Burundi baragenda baje Bugande, bageze muri Kenya, bageze Bugande mu nkambi hirya no hino, barazenguruka baraza bashika hano. Kandi abo bantu twabivuganyeho na umuyobozi Gatore, ntabwo mwahaye abavuga butumwa ifaranga ngo ni bene izi zisanzwe. None tugiye nimara kubwiriza agakiza batubwiye ngo niki ni ingofero. Ako kana nigitangaza. Mukozi w'Imana, Imana igumugishe kabisa. Ndagushimiye ku ijambo ryiza. Ingofero zija mu mutwe ni babajije twese tubiziranyeho. Ingofero zija mu mutwe umuntu wese ubonye umuntu uzumenya ko afite ingofero cyangwa atayifite, ni ikintu kigaragarira abantu bose. Icyo yashatse kutubwira ni ikintu umuntu wese ureba ukavuga ngo uriya muntu yambaye ingofero. Gakiza kana kamfashije birenze. Imana igumugisha mwinshi. Tukari iryo jambo utubwirije uzoribwirize urisubiremo. Hari abantu bafashe ngo agakiza ngo ni mu mutima, ngo ni mu mutima yego niho biza, ariko ibimenyetso biba ku mutwe, bigaragarira abantu bose. Muri bimwe ni ifaranga. Bankuwikoraho. Hari abashishe baba mu kabiri iriya quartier turi tayari. Nimuzamure volume. Imana ibahumugishe. Tugomba guherekeza abavuga butumwa bacu bagatana ifaranga. Yakwiye gufata ifaranga hatucurangiye neza, ariko twabaye gute? Kandi ifaranga ntimukaza mugira ngo ni nkeya, 500. Kera njewe naziteguye mu mutwe wanje. Haje mu ikintu citwa mu ikanisa ni kuzana ifaranga. Muza musoma ibyanditswe. Zaja mu ikanisa mu mutwe nkamandagura iturongishika gutya nkamandanga. Nicara gutya naguruka ya masengesho. Abandi baje gutanga naje ngatanga. Bazana igivuga butumwa naje ngatanga. Ngomba gutanga nk'amaturo 5 cyangwa 6, abaye make na 3. Imana biteguye bisetinze mu mutima icumweru cyose. Naho gusetinga kuzana umukunga gusa sinzi kizoba. Ico ndakibateguje. Dufite abavuga butumwa, nk'uyu muvuga butumwa wacu agomba kuvano hatwenga 150, kandi 5 zawe na 5 zanje 500 yawe kutungana gutya. Twuyagabura abantu bagakwira, hagataha umutima umerewe neza. Ni ku kazi k'abana b'Imana.
bigomba kuba mu mitwe. Jewe nabiteguye kera, nagiye nkumva ijambo ry'Imana nkareba, ndasubira nkurura ibitaramo byo mu Kanogo, ndakurura ndareba, ndavuga ngo aha hantu naho kwitondera. Theogene yaravuze ngo ntawe bitobera. Hari w'imodoka yobangamira ntawe. Inzu nziza ntawe yobangamira. Kurya neza no kuryama neza no kwambara neza. Ikintu rero kiba mu nzu y'Imana ni ukubiba. Cyo tuza tukimenya, tugikore neza. Reka magambo magufi, turaza gukora icyo gikorwa cy'urukundo nyuma, ariko reka nanje umukozi w'Imana yatubwirije, yakoze cyane kandi yatubwirije neza cyane. Dusomere wawa muyobozi. Abakorinto ba mbere cumi na gatanu murongo wa 47. Cumi na gatanu 47. Abakorinto ba mbere bice 15 umurongo wa 47. Yego. Bibiliya iravuze ngo umuntu wa mbere yaturutse mu butaka. Umuntu wa mbere yaturutse mu butaka ari uw'ubutaka. Naho umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru. Amen. Komeze. Umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru. Nkuko ubutaka ari, yego, niko n'ab'ubutaka bandi bari. Yego. Kandi nkuko uw'ijuru ari, yego, niko n'ab'ijuru bandi bari. Yego. Kandi nkuko twambaye ishusho y'ubutaka, niko tuzambara n'ishusho y'uw'ijuru. Yego. Nuko bene data, icyo mvuga ni iki? Yego. Icyo mvuga ni iki? Yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha. Aya gasome neza. Abafite icyo mvuga ni iki? Yego. Nuko bene data, icyo mvuga ni iki? Yuko abafite umubiri n'amaraso bisa. Urabyumva? Bisa. Gusa ngo gusa. Batabasha kuragwa ubwami bw'Imana. Yego. Kandi ibibora, yego, bitabasha kuragwa ibitabora. Amen. Amen. Byakozwe n'intumwa ibice bibiri. Umurongo wa mbere. Bibiliya iravuze ngo umunsi wa Pentekote usohoye. Yego. Bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'uw'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanyije zisa n'umuriro. Ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Amen. Urakoze cyane. Yesu ashimwe cyane. Hari abantu bafite gahunda yihuta, nimba bafite gahunda yihuta rwose bahite bagenda, kuko biba byiza iyo nanone utaza gukurikira, kugira ngo rwose mwakoze cyane umwanya mwabaye hano,
mwahawe umugisha. Hari ijambo ringize mw'imisi maze kuribwiriza nk'ahantu habiri bivuga hejuru y'umwuka wera. Ndashaka gusobanura hejuru y'umwuka wera. Umubiri ugizwe n'ibintu bibiri, nako umuntu agizwe n'ibintu bibiri. Ikintu cya mbere ni umubiri, ikintu cya kabiri ni umwuka ahumeka. Umubiri iyo udafite umwuka, uwo mubiri witwa intumbi. Icya kabiri witwa marehemu, amazina. Icya gatatu witwa nyakwigendera. Icya kane witwa munyibutse amazina tuzatwita abantu bitavye Imana. Ikindi cyitwa umurambo, ikindi cyitwa maiti ni igiswahili murambo. Ikindi umupfu, wala umupfu, umurambo, marehemu, nyakwigendera, maiti, intumbi. Nuko n'umubiri utagira ayo mazina yose tuvuze namwe, n'umubiri udafite umwuka. Umubiri udafite umwuka, umubiri udafite umwuka uhindura izina. Umubiri udafite umwuka, umubiri udafite umwuka nta serivisi n'imwe wotanga. Ntiwosirimba, ntiwosenga, ntiwoba umugabo, ntiwokora ubukwe, ntiwotekereza. Ni ukuvuga ngo kugira ngo umuntu abe umuntu ni ibintu bibiri. Nuko umuntu akwiye kuba afite umubiri kuko umeze, akongera akagira umwuka ahumeka. Serivisi zose zisabwa akazitanga. Yoba pasiteri, yoba umuririmbyi, yoba umucuranzi, yoba minisita, yoba generale, yoba papa, yoba mama, yokora serivisi zose, yoba umuntu. Ariko umubiri udafite umwuka nta serivisi n'imwe utanga. Ubu mbahaye exercice imwe, nkababwira ngo nimufunge amazuru. Umuntu wese afunga izuru, hanyuma afunge n'akanwa, hanyuma tugire iminota 30. Ko murabona aho biki? Nico nashakaga ko mutekereza. Uko mutekereje niko nariko nshaka ngo mutekereze. Ni ukuvuga ngo umubiri uwimye kubaho n'umwuka. Uramutse ufunze amazuru hanyuma ugafunga akanwa, ukagira iminota 30 cyangwa isaha, ko mbihaye ibintu bidashoboka, woreba icoba. Wo kwitwa marehemu, wo kwitwa ya mazina twavuze. Ariko kugira ngo umubiri w'umubiri nuko gomba kuba uriho umubiri, hanyuma hakubaho umwuka. Umuntu akaba umuntu agakora. Bene data, mu buryo bwo kwizera umukristo udafite umwuka wera ni nk'umubiri udafite umwuka. Urumva
urumva ni umwuka ariko ukongeraho umwuka wera. Umukirisitu utagira mwuka wera, utaragabanye mwuka wera, kubwije ukuri Imana mu ijuru ndikuzi. Kagakiza batubwiraga ntabwo bishoboka. Pawulo yabisobanuye neza, aravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Ibintu bisobanutse, ibintu byumvikana, ibintu bigaragara. Abayoborwa ni ukuvuga ngo abatayoborwa n'umwuka abo si abana b'Imana. Abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Setu abatayoborwa n'umwuka abo babwire abo si abana mu ijuru ndibabazi. Abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Ndagira ngo mbasobanurire icyo kintu mwanya muto. Umwuka w'Imana, Imana tibaza bayiga nko mu ishuri. Ushobora kuja mu ishuri mu gakinjiro n'ahantu bazabaza amameza, utubati, intebe, bene biriya. Ushobora kuja mu gakinjiro, kiriya meza iri hariya imbere y'abakozi b'Imana, iriya meza nkaja mu gakinjiro bakanyigisha ingene baza bakora imeza, bakanyigisha ngo uzuzana igiti ukakibaza, bakanyigisha nyuma y'umwaka umwe kiga gukora ameza, nkayashira ku isoko nkayagurisha, nkabimenya mu mutwe. Ubwo bushobozi memoire ubwonko mfite ushoboye kumva kwiga imeza uko baza bayikora, bwacya nkayikora nkayigurisha ukakabakasa. Noja mu ruganda rwa Sente, tumuzi Sente ari kwigiramo ibintu yemwe niyo ya mbere igiramo ibintu, kandi uwo mbwira ubu nyine ngo kore Sente ni nguwo kubwira, cyangwa akabwira gwiyereka ngo uradukorera Sente, sinomenya umpera nohera. Ariko noja mu ruganda rwa Sente bakambwira ngo kugira ngo Sente ibe Sente bazoyijane mu mukunga be acurange Nzungu, nahava acurange Musabwa, acurange abacuranzi bose i Burundi bamuhize bacurange bose, abahungu bose abaririmbyi baririmbe, baza bafatiye matiere bagafataka bagahuza. Nyuma y'imyaka 3 nokora Sente kado, nokora Sente be agacuranga. Ubwo bushobozi burashoboka. Nofata umwana wanje nkamujana mu ruganda rukora indege, cyangwa wowe bakamwigisha ngo kugira ngo indege ibe indege iguruke Rwanda ya Ethiopian, baza bafataka bakagahuza naka, ipine ry'indege nuko, moteri nuko, indege ntigira moteri imwe, bikagenda gutya. Amabuye y'agaciro azakora indege n'ibindi biza bikora indege nuko biza bigenda. Nyuma y'umwaka umwe aba bahungu mwese mwoja mu ruganda mugakora Rwanda Air, ukamayandikaho ngo Rwanda Air David, hakurya bazabandika Rubangura House. Kono bo kwigisha abaza bakora indege saba marayika bavuye mu ijuru. Aba bene wacu bose bari i Burayi no muri Amerika n'ahandi, mu myaka iri imbere bazoza bakora indege, kuko bo kwicaza bakabigisha uko turemye. Umuntu ashoboye kwigishwa ikintu akagifata akagikora. Turuzi za kamera izi online ubu nyine abanyamerika ko barambona, ba King ko barambona, ba Muhubiri n'abandi bayumbe n'aba Frank n'abandi bose uko bakurikiranaho n'abayoboke b'abanaziri bose iyi online. Aba bahungu aba batangiye ejo bundi dutangira 3 kahari neza, bamagenda barabereka ngo online bazabikora gutyo. Uwo mbwira ngo mbijeho hari sinobimenya, ariko bamabereka ngo nuku bakama bakandaho network ikamiza muri Amerika, bakama tubona ni Burayi.
ibi bintu baza babyiga bakabimenya, ariko Imana ntizayigwa muri ubwo buryo. Tiwoja mu ishuri, tiwogenda ngo bakwigisha Imana ngo biza bigenda gutya, biza bigenda gutya, biza bigenda gutya, biza bigenda gutya. Ngiye kubabwira yabaru Abanyarwanda igice kinini, Abanyamurenge igice kinini, Abanyakenya igice kinini, Abanyisiraheli baza biga amategeko ya Mose guhera umwana akaja mu ishuri, akiga amategeko, akiga amabwiriza, akiga bakaminuza, ariko Imana bareba gutya ikavuga ngo timuzima. Bakarwanira mu ikanisa, bakarwana mu ikanisa amangumi, revera na revera, bayumbe. Hakaba abantu, hari umuhungu umwe yagaza shamburi, yari uwa mbere, yagaza shamburi ibiheko gutya, akama bishamburiye ndeba, kandi gikiyumbe sindi mukuru cyane w'ikiyumbe, ariko nagikuriyemo, nagitangiye mfite hafi imyaka 10 kugeza ubu imyaka 45 nkiba umunsi ku munsi. Inzi abayumbe, inzi kiyumbe, inzi gusirimba icyo bivuga, inzi ibi bintu byitwa gutanga amaturo mu nzu y'Imana, inzi gufata abayumbe neza umugisha bigira, inzi ikintu cyitwa ndakiza. Imana bareba gutya kazabona ko barazana ibiheko bakabyitwaza bagapfunda, akama tubwira ngo iyo yazaga akatubwira ngo anyuze mu mujyi, uwo muyumbe mugenzi wacu ngo anyuze mu mujyi, ngo agiye ngo kureba umuntu yabaga agiye gukora igiheko, akama gikora neza, akagikora, yarangiza akagishira hariya, akatubwira ngo twasirimba gutya, tugasirimba ngo igiheko kiri hariya na hariya, ngo mugende murakihasanga. Tukama tumenya ko yanyuze mu mujyi kugikora, ni igikorano, turaziranye. Cyangwa twashika gutya akama tubwira ngo mu ntebe mu gitanda runaka aha naha kuri aha naha hari igiheko, mugende mukizana. Kandi umuntu ufite ibibazo muri urwo rugo akamahaguruka agakira bamuzima. Imana ntibazayiga nko gukora sente, ntibaza bayiga nka matematiki, tuba twarayimenye, tuba tuyikunda nk'abamarayika, ariko siko bimeze. Haleluya. Imana ntizayigishwa muri ubwo buryo. Imana izayigishwa. Yesu yagiraga amazina menshi, ariko mu izina rimwe yagiraga rikomeye, ni mwalimu, yitwaga umwigisha. Abigisha abanafunzi bagazamubwira ngo mwigisha, niko bagazamuhamagara. Ariko nyuma yuko amaze kubigisha ibyo yakoze byose, ababwira ijambo rimwe, arababwira ngo nimugende murindire Yerusalemu, mugende muje Yerusalemu, hazaza umwuka wera. Nashika uriya mugabo, uriya mwuka wera, uriya azaza, iyashitse azavuta ya makuru yose pasiteri yakubwiye, umuvugabutumwa yakubwiye, noneho ntibigarukire mu matwi, ntibyinjire gusa mu mutima ngo bigarukiraho, ahubwo hakaba amaso yandi yitwa guhishurirwa. Umuntu agahishurirwa ukamenya neza ya makuru, bitandukanye na matematike bo kwigisha mu ishuri, bitandukanye cyane. Matematike nta kundi guhishurirwa, imibare nta kindi guhishurirwa, ni kurya bakubwira ugafata mu mutwe, wabikora umuriro ukaka. Ariko Imana siko bigenda. Imana arababwira ngo munyumve, nabaye umwigisha wanyu, narabigishije ntako ntagize, ariko muje Yerusalemu, mushike mwicane, aya mabwiriza ni muyumve, muzohabwa ikindi kintu, muzohabwa ikindi kintu cyitwa mwuka wera. Paulo yamuvuze neza mubwira Abakorinto, arababwira ngo ongera udusomere data Abakorinto ba mbere, ibyo jambo ngiye kurangiriza. Bwana asifiwe.
15:47. umuntu wa mbere yaturutse mu butaka. Itonde tugendane. Umuntu wa mbere yaturutse mu butaka. uyu muntu ni ubutaka. Imana yafashe ubutaka irabuzingazinga ikora utuguru, ikora igisikimba, ikora umutwe, irazingazinga. Umuntu wa mbere yaturutse mu butaka. Ubutaka umuntu wa mbere yaturutse mu butaka. Umuntu wa mbere wowe nkawe ubutaka. Umuntu wa mbere yaturutse mu butaka. Umuntu w'ubutaka azatekereza ibyo ku butaka. Umuntu w'ubutaka bamubaze, baza wicare gato ariko so musoze iyo verse. Umuntu wa mbere 44. umuntu wa mbere yaturutse mu butaka ari ubutaka. Umuntu wa mbere yaturutse mu butaka ari ubutaka. Umuntu wa mbere ni ubutaka. Kado nka kado. Utarabyawe ubwa kabiri ni ubutaka. Umuntu wa kabiri naho umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru. nk'uko ubutaka ari, uko ubutaka ari ni nako n'abo ubutaka n'abandi ubutaka bari. kandi nk'uko uw'ijuru ari, uko uw'ijuru ari niko n'ab'ijuru bandi bari. icara. Amen. Umuntu wa mbere yaturutse mu butaka. Umuntu wa mbere wowe ukomeze uri ubutaka. Nta ubutaka. Umuntu wa mbere yaturutse mu butaka. Naho yaturutse. Ntafite ubushobozi bwo kuja gukura amakuru mu ijuru ngo ayazane mu isi. Ubutaka azatekereza icyo agomba kurya, agatekereza icyo agomba kunywa, agatekereza icyo agomba kwambara, agatekereza ibyaha, azatekereza imodoka, agatekereza kuja i Burayi, agatekereza kurya, agatekereza kunywa, agatekereza ku bagore, agatekereza abagabo, azatekereza ibyaha kuri ubu butaka. Nahagaruka. Umuntu wa mbere yaturutse mu butaka azatekereza iby'ubutaka, azatekereza inzu yo kubamwo, agatekereza abana bazorya iki, bazonywa iki, agatekereza azoshaka gute, agatekereza nzambara iki, agatekereza nzarya iki, agatekereza nzabaho gute. Umuntu wa mbere nahagarukira. Ni muri Amerika, ni Burayi, ni kirato ciza, ni nani nziza, n'ubuzima bwa hano. Na imodoka nziza, abandi babonye visa, abandi bimeze gutya, abandi bigeze gutya. Noba minister, noba generale, umuntu w'ubutaka azatekereza ibintu bya hano muri iki kirere, azatekereza iby'iremera, agatekereza. Ntabwo umuntu w'ubutaka yotekereza ibintu byo mu ijuru. Ibintu byo mu ijuru tukicara ngo ko turavuga amakuru yo mu ijuru gute? Kwizera bakubaza amakuru. Harya bavuke mu Mutara Nyagasani, bavuke mu Mutara. Kwizera bamubaza ibyo mu Mutara. Arererwa i Rwamagana, abanza kuba mu ikirara, akubita mu Bayisilamu, aragaruka, nuko ubu nyine ari Kabeza. Bamubaza nibyo ashoboye. Jewe nka Kado mumbaze nosobanura ibintu. Navukiye muri Nyarusanze ku Kabara, ndahava tuja muri Byura, tuva muri Byura ndahava, tubaye imyaka nka 10 hafi 4 gutyo, turahava turaza tushika ku Kabara, tuhagira hafi imyaka 3, turahava tuzi Rwanda, tuhageze hafi imyaka 20 na. Ibyo ari byo bambaza nibyo ushoboye gusobanura, ariko ntibambaza ibintu byo mu ijuru. Urabaza ibintu byo mu ijuru, wowe bikura wowe. Ariko igitangaza cyarabaye. Wowe mu ijuru bakubaza akazi ukore, ucuruza imyenda, bakubaza makombo, bakubaze caguwa, bakubaze Dubai, bakubaze ibintu. Nimba ucuruza inyanya, bakubaze iby'inyanya, bakubaze amakuru y'umugore wawe wo yasobanura, bakubaze amakuru y'umugabo wawe wo yasobanura, bakubaze iby'iremera wo bivuga, ariko ntibakubaza amakuru y'ijuru wo yakura.
wowe kuvuga amakuru yo mu ijuru wowe ibifwa byarabaye umuntu ukamusanga yaragagaye ngo ni pasiteri gutese ngo ni umuyumbe afite ngo agiye kubwira abantu amakuru yo mu ijuru. Umuntu w'ubutaka, umuntu wa mbere akomoka mu butaka agarukira ku by'ubutaka. Bakubaza iby'iwanyu, bakubaza inkugira, bakubaza ucuruza mu isoko, bakubaza amashuri wize wowe yasobanura, bakubaza ibyo wagaze ushobora ku ishuri n'ibyo utagaze usobanura, bakubaza ibyo wagaze utsinda n'ibyo wagaze utsindwa, bakubaza inka z'iwanyu ko mwazigize cyangwa mutazigize, batubaze by'amayi tubisobanura. Ariko ibyo mu ijuru ntibirimo. Bakubaza iby'i Burundi niho uvuye, tuvuye mu ijuru. Babaze Beya ibyo muri Kenya wa mwuzure wabasizeho data, yego yo bisobanura. Bamubaza iby'umwuzure ugerutse muri Kenya, igitangaza cyarabaye, turavuga ati bene wacu igitangaza kirabaye muri Kenya igitangaza kirabaye. Babaze Revera hariya iby'Igoma umuriro wahariya watse tuhasengere, bamubaze yo bisobanura. Ariko ntibamubaza amakuru yo mu ijuru gute se? Bamubaza bakubaza iby'iwanyu, bakubaza ko ufite fiyanse wo bisobanura, wo bivuga kandi niko kuri. Babaze ko waze fiyanse umwe n'uwa kabiri n'uwa gatatu, wo bisobanura. Babaze ko iwanyu bafashe irembo, wo bisobanura. Ariko amakuru yo mu ijuru umuntu w'ubutaka bamubaza ibyo ku butaka, bamubaza imyumbati, bamubaza amafaranga, bamubaza amadolari, bamubaza akazi akora. Ariko ngo umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru, umuntu wa kabiri, uwo muntu wa kabiri, ngo umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru, uriya niwe uzuza akatubwira amakuru yo mu ijuru. Uriya muntu wa kabiri azaza avuye mu ijuru ari mu mwuka wera, akaza agasanga umuntu w'ubutaka akamwishyiramo, hanyuma akamubwira amakuru yo mu ijuru, akamubwira amakuru akomoka ku Mana. Ariko umuntu w'ubutaka ntibishoboka. Abe pasiteri muzoba mugize ishinga, umuntu w'ubutaka yavuga uta amakuru yo mu ijuru. Twasanze ijambo ry'Imana ryavuze ngo umuntu wa mbere bamubaze iby'inkweto, bamubaze uri minisita, bamubaze ingazi wanyuze mu Mutara, bamubaze ruguru muri Kongo, arahavuye yo bisobanura. Ariko ibintu byo mu ijuru ce n'est pas ça. Iyo biza kuba gutyo, abanyisiraheli bose uko bangana ubwami bw'Imana n'ubwabo. Ariko nibo bantu bavuyemo abafarisayo baza biga Imana bakayiga, nuko bakayiga bikaguma mu butaka. Wa muntu wo mu ijuru iyaje, Bibiliya iravuga ngo nazi uriya nazi iyaje azaza mu mukecuru akama pima azaza mu mupasiteri wa ninde watubwiye hano kandi byabereye hano mu kabiri, yaravuze ngo Imana sindo ngo mu buryo zarugarura. Imana mu mugisha zarugarura, ngo Imana sindo mu buryo yo kuvamo ngo abantu ntibamenye ko yavuye, ngo kandi Imana subusa mu buryo yo kuzamo ngo abantu ntibabone ko ikura. Umuntu wa kabiri iyo yageze mu muntu wa mbere akinjiramo anatufu muririmbyi yaravuze ngo anatufunulia habari za maneno yatakayotokea kwa mwisho wa dunia. Anayasema yote, anayoyasikia. Msaidizi yupo. Haleluya. Msaidizi yupo, msaidizi. Umuntu wa mbere yaturutse mu butaka, uwo muntu wa mbere azakora iby'ubutaka, n'uwo gushaka kaunga, n'uwo gushaka abagore, n'uwo gushaka abagabo. Ariko amakuru yo mu ijuru makuru yo mu ijuru siko bimeze. Bavuga
uravuga amakuru yo mu ijuru udafite umuntu wa kabiri, umuntu wa mbere akaguhagarara imbere ngo karakubwira amakuru yo mu ijuru gute adafite umuntu wa kabiri? Udafite umuntu wa kabiri ngo ko turatubwira amakuru yo mu ijuru. Umuntu wa mbere ukomoka mu butaka, uyu muntu wa mbere yasambanye ntimukamutindeho, ni uwa mbere nyine n'ubutaka, adasambanye yakora iki? Umuntu wa mbere agize ishyari c'est normal, yicanye nibwo buzima bwe, yikunda niko bimeze, yibona yirata yigize dendo c'est comme ça. Mukobwa yigize ukuntu afite umuntu wa mbere aracyari none agire gute yambika uko ashaka, n'umuntu wa mbere. Umuntu wa mbere yakomotse mu butaka, n'ubutaka azatekereza iby'ubutaka, kandi iyo umukosoye ataragira umuntu wa kabiri aza kwanga akakureba nabi akakubwira ngo wimenye wimenye uzureba ibyawe, ntukazureba ibyaje. Ariko iyo umuntu wa kabiri aje, haleluya, teka, iyo umuntu wa kabiri aje, ariko umuntu wa kabiri ni mwiza yemwe, ariko umuntu wa kabiri ni mwiza yemwe, ariko umuntu wa kabiri ni mwiza yemwe. Iyo yageze ijambo ry'Imana ryavuze ngo umuntu ngo Yesu arababwira ngo narangije gukora, narababwirije nararangije, ariko nimugende muje i Yerusalemu mwicare. Bagira iminsi 50 bicaye ku karago ngo bategereje umuntu wa kabiri. Yarabihanangirije arababwira ngo ntimugasohoke uriya muntu wa kabiri ataraza, ntimugapime kuvuga amakuru yo mu ijuru mudafite uriya muntu ngiye kuboherereza. Gusirimba udafite umuntu wa kabiri. Uyu mukunga wa be uwo tumara amafaranga tukaza tumuhaba abana b'abakobwa biwe bacu abiwe bazo amaye musi gusa bintu bira. Umuntu wa kabiri, umuntu wa mbere utamufite bazarwanira mu ikanisa, bazapigana mangu. Arababwira ngo ntimupime kuja kuvuga amakuru y'ubwami bwo mu ijuru, amakuru yo mu ijuru mudafite umuntu wa kabiri. Taso muje Yerusalemu bama bumvira bama biruka, ntiyabasigaye amagambo gusa yababwiye no, ya bama biruka bamagena ngo bashike bicari Yerusalemu. Umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, uw'icumi, 20, 30, 40, umunsi wa 50 bataranyeganyega, bataravuga ngo Yesu ni umwami twari kumwe na Yesu ko muragira gute. No, barategereza ngo umunsi wa Pentecote, umunsi wa 50 so ngo bose bari hano. Wa mugabo wa kabiri araza, amaze Petero wari umunyabwoba arasohoka, haleluya, tema arasohoka ngo basize amanga. Baba umuntu wa mbere arahari n'umubiri, umuntu wa kabiri ni Mwuka Wera yaje mu mubiri, yageze mu mubiri, yageze mu muntu wa mbere. Umuntu wa kabiri yageze mu muntu wa mbere, amaze Petero arasohoka yuzuye Umwuka Wera n'ibyishimo byinshi, adatinya abayuda, ngo ahamya Yesu wapfuye akazuka. Ngo abantu benshi baraza kureba, ngo bakazavuga indimi, bavuga indimi zico, baza bavuga umuntu wambwiye, bazavuga ngo hari isoko bazabita iyihe, bazabita ba Ethiopia bakaza, abanyakenya bakaza, Expo Kabiya niyo wambwiye ni uzumenya ibintu byinshi. Kabiya na Dr. Kavoma niyo bazi ngo hari Expo, haje abanyakenya, haje abasomali, haje isi na Nyagasani, Afrika yose ngo bashike. Umuntu akamasobanura mwari abanyarwanda, umuntu akamavuga iki-Ethiopia, undi akamavuga igisomali, undi akamavuga ikinyaritreya, undi akamavuga igikuyu, igikuyu, undi akamavuga ikindi. Noneho abantu bose ngo baravuga ngo se wiki niki cyabaye ko bavuga ururimi rw'iwacu kandi tubona ari abanyarwanda, tubona ari abanyagare, ari abantu gusa b'abayuda. Byagenze gute? Ururimi barumenye, baravuga ngo Umwuka w'Imana. Petero
aterura ijambo aravuga ngo mw'abantu ntitwasinze nk'uko mubireba bamwe akavuga ngo basinze n'ibyo abasinzi bazavuga ibintu byinshi baguye ku ndimi zacu ariko n'ubusinzi aravuga ngo ntitwasinze nk'uko mubireba nk'uko mubivuga ngo ariko isezerano ryasohoye twaha umuntu wa kabiri yasohoye speech 3,000 ngo uteranyije n'abari bari kumwe ngo haboneka 3,000 ukoze imibare ngo y'abantu bose bizeye Yesu ngo babare babone 3,000 abayuda ngo ijambo ribacumita ku mutima abayuda ijambo rirabinjira mu maraso abayuda ijambo rirabinjira rirabaseregeta Yesu arababwira ngo ntimutinyuke kuja kuvuga Yesu umuntu wa kabiri ataraza umuntu wa mbere mukimufite umunsi Petero umunsi umwe Yesu yabaje abantu ngo harya bazavuga ngo ndinde banyitande abantu baturaga bazavuga ngo ndinde bamwe ati uyu kanaka Yohana mubatiza Eliya Yeremiya uri umwe mu bahanuzi undi atese mwebwe muzamunyitande uri Yesu aramubwira ngo si nyama n'amaraso uri Kristo w'Imana Yesu aramubwira ngo si nyama n'amaraso ngo ahubwo ni data w'umwijuru hari umuntu wa kabiri ukongoreye icondico niko byagenze hanyuma umunsi umwe Petero akiraho bafashe Yesu bamukubise bamuhotaguye bamusenye ngo arangiza aravuga ngo baramubaza abahungu abana batoye nako bizavuga ngo abaja n'abantu n'abakozi batagira salaire muri iyi myaka ntabaje bakibaho n'abantu n'abanyagano harya bajya abazungu bagazatwara nabake voilà n'abacakara baraza umucakara n'umuntu ugira akazi kenshi gashoboka ariko ibihembo bye uzumubwira umusuzuguye ntagira uburenganzira reka vuga iryo jambo n'umuntu utagira uburenganzira wisuzugurwa ngo agire gucyama we na Petero aramubwira ngo wowe urasa na Yesu Petero yaragifite wa muntu wa mbere wo mu butaka wowe urasa na Yesu Petero aramubwira ngo ya wa mukobwa we kandi ngo yari umukobwa umucakara k'agakobwa umucakara w'umukobwa mutekereze nawe uwo muntu iyo byiburiye kaba kagahungu kateruye ibyuma cyo kaba kagahungu kateruye ibyuma agacakara k'agakobwa basa na Yesu Petero ati yewe wibeshe kabisa reka simuzi Petero tuzi Yesu Petero ejo bundi uvuga Petero uri ubuhamya wowe ejo bundi waciye ugutwe Petero ntasone none agire gute umuntu wo mu butaka aza yisubira aza yosirimba gutya twasohoka hano ibintu akamahinduka tumugaye n'ubutaka kwe nta muntu wa kabiri afite Petero ngo haje kandi gakobwa nyamara erega iyo abantu babana bazabasa twabanye na Pasiteri Karegeya na Ntamayize uko dusirimba umugabo umwe ko twaza tugenda ahantu hatandukanye benshi hano mwari mukiri abana umugabo umwe Gikondo yambona akamahamagara ngo Kado Karegeya tiyo sindi Kado Karegeya ndi Kado ukuvuga ngo gusirimba ubundi buryo mbese iyo abantu batindanye bagira ukuntu baba bafite ukuntu nk'ishusho bafite ukuntu basa hari umuhungu umwe yitwa Felix umukozi w'Imana wacurangaga muri Zion ni gisore kirekire cikijeya cigikara yabaga muri Zion amaze agakunda Apostle Gitwaza yahagarara ukamubona gusaba Gitwaza yagenda n'umuswara hano uko avuze uko yihanagura n'ijwi no kubanza kuririmba ukamubona gusa naramaze ko wabaye Gitwaza ku ngufu
ngo ndamukunda neza n'ukuntu noneho yari na muremure ari n'igikara afite ukuntu yabaye muri Zayoni kuvuga ngo yaramurebye yamaye. Iyo abantu babanye bagatindana bagakundana wa mukobwa aramubwira ati reka nyabuna erega n'imvugo yawe kuravuga ukamuvuga nka Yesu, waseka ukamuseka nka Yesu, dore ingene uhagurutse nuko Yesu none wowe tiwirirwe Bibiri iravuga ngo arirahira, aravuga ngo arivuma, ndagapfa ndagakubitwa n'inkuba ndagasenyuka ndagapfusha ndakavuna umuheto. Muzi kuvuna umuheto ngo atangira kwivuma ndaka Petero udapfa gasore. Ni wowe uvuga gutyo wowe timwe? No, yari afite umuntu wa mbere. Yesu arababwira ngo narabigishije nabaye mwarimu, ariko nimusohoke mugende mwicare i Yerusalemu murindire umuntu wa kabiri. Muvuge ngo umuntu wa kabiri. Uwo muntu wa kabiri iyo yaje muri pasiteri wawe azaba pasiteri mwiza ufite ubwenge, azayigisha umuntu ubwenge, azayigisha umuntu kuvuga, azayigisha umuntu kubaha abantu, azayigisha umuntu urukundo, agira umutima wo guca bugufi. Umuntu wa kabiri. Iyo uyu muntu wa kabiri aje mu bakristo, basaba abakristo beza baganduka batagira ubushishe pi. Iyo bavuze ngo dutange ifaranga zivuga butumwa baza batangura. Naho umuntu wa kabiri iyo adahari yeme dutanga umuntu wa mbere yo umuntu wa kabiri tibibaho. Adafite umuntu wa kabiri tibibaho. Yo yatanga mu kanyanga yoheza indayi umushahara wose ugashira. Ariko ndiyota mwikanisa umuntu wa kabiri yadahari, tibikunda. Anatufunulia habari za maneno yatakayotoke. Umuntu wa mbere avuye mu butaka, umuntu bakubaza amakuru yiwanyu, bakubaza amakuru ko washatswe cyangwa utashatswe, bakubaza ko ufite fiance, bakubaza ko ufite visa, ubisobanura. Ariko ndibakubaza amakuru yo mu ijuru. Umuntu wa kabiri yaje ni uzuvuga amakuru yo mu ijuru, ni ugira amakuru yo mu ijuru, ni uzutwigisha, ni uzutubwira Imana kuruta uko mwarimu yaje. Imana si sakabati ngo barakwigisha ngo akabati bazagakora. Umwuka weri yaje aza guhishurira, ukumva Imana muri wowe irakuzuye, hanyuma ukagenda uri mwisi wubaha Imana. Uriya muntu wa kabiri ni uzubikora. Ariko iyo adahari baza barwanira mu ikanisa, baza bakora kimwe n'ibyo abapagani hanze baza bakora. Umuntu wa kabiri yeme twakira umuntu wa kabiri. Mugende Yerusalemu, muje Yerusalemu, muje kwakira umuntu wa kabiri. Mugende mwicare mwumva amabwiriza ya Yesu, mwicare mutegereze umuntu wa kabiri. Mugende mutegereze umuntu wa kabiri, wicare utegereze umuntu wa kabiri. Aze usohoke uzovuga Yesu azerekanwa mu bantu, ako gakiza umuntu wa kabiri. Ariko iyo adahari ibi tubamo, iyi ni system. None se abana bavuke mwikanize murashaka tuje tugira kudukora si binyine se uguma gusirima. Ariko iyo kaga kiza kagaragara kingofero tikaza kaboneka kuko umuntu wa kabiri ni uzudushoboza agakiza nyagakiza kingofero. Umuntu wese Bibiri iravuga ngo niba kubona ngo bahere ko bahimbaze nde data wo mwijuru. Umuntu wa kabiri utamurimo agakiza ku muryango. Twumviye kuri ba mama na ba data tutagira umuntu wa kabiri. Abayuda nibo babayemo, abafarisayo nibo babayemo, abantu tundibuka ruguru bagaza mu mukutano mwenshi murababaza mu giterane bakazana ingurube bakama bayizana. Abo ni bane na bamwe n'abana b'abapasiteri, abandi base n'abayumbe bakamazana ingurube gutyo mu mukutano hanze, bakama bayifunga bakama bayizana mukutano. Bagazagira abagore bakicara nk'akuki, abagore bagazagira aho bicara n'abagabo bicara, abagore bose bafite nk'abana nka batatu. Uruguru ndi batakuringaniza
n'amezi umwaka tubaza bati abana 8 kamazana batatu umwe aramuhetsa abandi babiri gutya akama basasira hasi igitenge bakarya abahungu ba Serasi kama bazana ingurube abana bakuriye muri Sante School Imana ndibaza beyiga nka matematiki muri Yerusalemu murindiri nimutaje Yerusalemu ngo murindiri tuzaba iyi systeme twakuremo ba data na ba mama none abana bakuriye imaka bazi revera bazi she bazi musigiti bazi sentesi tibazi bazi Ramazani niyo nani yabo ni systeme umuntu akuriramo ibi ni systeme umuntu wa kabiri umuntu wa kabiri mukawera we manuka mukawera muzamuki Yerusalemu mwitare nimumara gushika umuntu wa kabiri yaje umuntu wa mbere yakomotse mu butaka atekereza iby'ubutaka yiyumvira iby'ubutaka dafite ubushobozi bwo kuja mu ijuru ngo aje kutuzanira amakuru yo mu ijuru tibikunda hariya twasomye ririya jambo ryavuze ngo ibibora ntibzoraga bitabora ngo ndavuga nti umubiri gusa hadusomere neza papa Bakorinto kangahe 15 hasomegira soze dutanga ifaranga zavuga butumwa nkuko uwa kabiri yaturutse mu ijuru yego nkuko ubutaka ari niko nabo ubutaka abandi bari bazatekereza iby'ubutaka kandi uwijuru yego kandi nkuko uwijuru ari niko nabijuru bandi bari kandi nkuko twambaye ishusho y'ubutaka niko tuzambara ishusho y'uwijuru yes nuko bene data icyo mvuga niki aho hantu hagende gahoro nuko bene data icyo mvuga niki age kubivuga neza cyane icyo mvuga niki yuko abafite umubiri n'amaraso bisa abafite umubiri n'amaraso ese wabaye gusa hari umuntu ufite Bibiliya ijambo ry'Imana ngaho mushumba wacu speed turangize ko numva ya abafite umubiri n'amaraso bisa bagarukira zonyine papa zonyine ngurakura tubwira amakuru yo mu ijuru inyama n'amaraso kura tubwira ngo Eliya niki umurongo wa 50 muri Bibiliya ijambo ry'Imana uravuga ngo nuko bavandimwe yego icyo nshaka kuvuga niki ariko yeme mukomere Imana mo icyo nshaka kuvuga niki umubiri n'amaraso ntibibasha guhesha umuntu umugabane ku bwami bw'Imana yego kandi ibibora ntibyamuhesha umugabane ku bitabora amen nari ntegereje ngo bivuge uko bivuze ariko haravuze ngo ntibibasha umubiri n'amaraso ntibibasha guhesha umuntu umugabane umubiri n'amaraso ku bwami bw'Imana umubiri n'amaraso voilà ntibibasha guhesha umugabane w'ubwami bw'Imana ni ukuvuga ngo inyama n'amaraso bigarukiye aho gusa ntibikunda ariko umuntu wa kabiri azaza mu muntu wa mbere niwe uzi utubwira amakuru yo mu ijuru mbere yuko nsenga ufite umuntu wa kabiri tugiye gutanga ifaranga umuntu wa kabiri niwe uzi ukora tugiye gutanga ifaranga azavuga butumwa tugiye gutanga ifaranga zivuga butumwa ufite ifaranga uraduha ifaranga zivuga butumwa banza wicare urakoze cyane jewe mfite
dufite ifaranga z'abavugabutumwa tugomba guherekeza abavugabutumwa. Napole haguruka, siga telefone aho.